Reka nongere kubana namwe muri iki cyigisho cyiza Imana yaduteguriye. Ndagusaba nkwinginga kugira ngo ya magambo dusanga mu rwandiko rwanditswe na Yakobo, aho yavuze ati umuntu wiga ijambo ry'Imana ntakore ibyaryo aba ameze nk'umuntu wirebeye mu kirori akibagirwa uko yasaga. Ndagira ngo nkusabe kugira ngo nk'uko Pawulo yabyandikiye Timoteyo amubwira yuko ibyanditswe kera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumuhugura ndetse no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse rwose. Ndabigusabira kugira ngo nawe ibyo rwose bigukorerwemo kandi biguhugure rwose bigushyitse ku rugero rushyitse. Uyu munsi turi muri cya gitabo cya Daniyeli. Umunsi tugeze mu gice cya 9 nk'uko nabibabwiye, ariko mbere yuko tujya muri icyo gice cya 9, mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma mu gice cya 12 ku murongo wa mbere yababwiye ati nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kwikorera kwanyu gukwiriye. Ahari aya magambo ushobora kwibaza impamvu muri iki gihe ntihakiriho gutamba ibitambo nk'uko byariho mu ishyanga ry'Abisiraheli. Gusa uyu munsi ikintu kiriho ni uko tugomba gutamba ibitambo by'imibiri yacu ngo ari byo gukorera Imana gukwiriye muri iki gihe. Dukwiriye gutamba imibiri yacu ariko gukorera Imana kwacu gukwiriye muri iki gihe. Ese gukorera Imana, ese yabuze abakozi? Ntabwo yabuze abakozi. Muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa 29 Yesu yavuze ngo dore umurimo, Yesu ngo arabasubiza ati umurimo w'Imana ni uko mwizera uwo yagize ate, uwo yatumye. Niwizera Yesu uzaba nk'amagambo Yesu yabwiye Nikodemo aramubwira ngo umuyaga urahuha ukabona guhuha kwawo ukabona ibikorwa byawo, ngo ni nako n'uwabyawe na mwuka amera. Nshuti muvandimwe, uzabasha gukora ibyiza, uzabasha gusenga, uzabasha kugenda nk'uko Imana ishaka bidaturutse mu mbaraga zawe, ahubwo ari uko wizeye umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Niyo mpamvu natangije aya magambo. Ubushize twasoreje ku isengesho rya Daniyeli uburyo yasenze ndetse afite ikibazo cyo twabonye muri Daniyeli igice cya 8 ku murongo wa 13 n'uwa 14 avuga ngo nyuma numva uwera avuga, maze undi wera abaza uwo wavugaga ati ibyo byerekanwe by'igitambo gihoraho n'ibicumuro kinyagisha bizageza ryari, ubwo ubuturo bwera n'izo ngabo bizasiribangwa? Aransubiza ati bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa. Ahangaha Daniyeli yasenze ndetse asaba kumenya ngo mbese ubuturo bwera buzezwa ryari, nk'uko twabonye ko yari yize igitabo cya Daniyeli cya Yeremiya. Mwihangane, yari yize igitabo cya Yeremiya abona iminsi bazamara mu bunyage bitewe n'uko batumviye Uwiteka binyuze mu muhanuzi Yeremiya ubwo yababwiraga, yabahanuraga ababwira yuko nibatumvira bazamara imyaka 70 i Babuloni. None iyo myaka yegereje, Daniyeli yize igitabo ibyanditswe byera, yize igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ngabona neza yuko igihe cyo gusubira iwabo kigeze. Ariko Imana imwereka ubuhanuzi bukomeye ngo bizageza iminsi 2300 uko bukeye bukira, ubuturo bwera buzabone kugira gute, kwezwa. Ubuturo bwera ni iyindi ngingo ikomeye cyane, ariko muri make ubuturo bwera mu kuva igice cya 25 ku murongo wa 8 Imana yabwiye Mose iti
bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo. Ahantu Imana igomba gutura uyu munsi ni mu mitima yacu. Noneho tubona itegeko ryo kuburema mu kuva igice cya 40 ko bagombaga kuburema bahereye imbere mu buturo bw'ahera cyane, yuko bagombaga kujyamo isanduku irimo ibihamya cyangwa amategeko y'Imana. Niyo mpamvu umunyabyaha mu gukizwa kwe bihera mu mutima, ari handi twahereye. Noneho Imana yamara kumukiza ibyaha byo mu mutima, noneho ababibonye babibonera inyuma mu bikorwa asigara akora. Niyo mpamvu Yesu yacyashye abayuda n'abafarisayo ndetse n'abanditsi ababwira ati, mumeze nk'ibituro bisize ingwa, ariko imbere mu mitima muri amagufwa anuka ndetse n'ibibi byinshi. Nshuti muvandimwe, ndagusaba kugira ngo utihangira gukiranuka, utanga gukora ibintu bibi ngo nuko kanaka kureba, ahubwo bikora ukurikije uko Imana ikubona. Nimba uri umunyabyaha, iravuga ati ntutegeye ibiganza, uza hombi naze ndamuhera ubuntu. Niyo mpamvu ahangaha Danieli amajije kwiga neza, abonye igihe bazamara, yateye isengesho asabira ubwoko bwe. Twabonye uburyo yavuze ko abagomye, twabonye uburyo yavuze uburyo ishyanga rya Isirayeli ryagiye kure Uwiteka, maze aravuga ati, data bababariye kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro, tubabarire tugire ubuntu kugira ngo twongere tugaruke iwacu Yerusalemu. Noneho ubu ni ubuhanuzi bukomeye cyane. Mu minsi 300 ngo ubuturo bwera buzabone kugira gute? Kwezwa. Ari amateka atangaje cyane. Noneho uyu munsi tugega ibyumweru 70. Ese ibyumweru 70 byari buvanwe hehe? Ese ibyumweru 70 byari bivuze iki? Niyo uyu munsi nifuje ko twigana uwo mutwe, ndifuza ko tubasha gusobanukirwa neza n'iki Imana ishakaho umunyabyaha, ndetse n'amahirwe ihereza buri munyabyaha wese kugira ngo abashe gukira. Ibyumweru 70 cyari igisubizo cy'isengesho rya Danieli. Nuko yivuga amaje kwatura ibyaha by'ubwoko bwe, nuko yivuga nsenga natura ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli, kandi ntakambira Uwiteka Imana yanjye kubw'umusozi wera w'Imana yanjye. Ngikomeje gusenga, umugabo Gaburiyeli nabonaga ngitangira kwerekwa aratumwa, maze aragaruka aza n'ingoga. Igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba cyendaga kugera, ankoraho. Muri Danieli igice cya 8 twabonye uburyo cyashoje mu buryo bw'ikubagaho, ndetse tubona bishoze iminsi 300 bidasobanutse neza. Noneho tubona mu gice cya 9 Danieli ari kwiga ibyanditswe byera, Imana imwereka uburyo bagomba kuva muri icyo gihugu cy'ubunyage. Abona yuko bagomye, ayisabira ubwe ndetse asabira n'ubwoko bwe. Noneho muri Danieli igice cya 8 Gaburiyeli ni umumarayika wasimbuye Rusoferi, amusimbura mu mwanya yari arimo, niwe watumwaga kuri Gaburiyeli. Ariko uyu munsi Imana ivuganira natwe mu byanditswe byera, kubera yuko ijambo ryayo ni rizima kandi rifite imbaraga ryo gukiza umunyabyaha. Ahangaha Gaburiyeli atumwa kugira ngo noneho cya gice cyo mu cya 8 kitari cyuzuye cyangwa kitari cyasohojwe neza ngo Danieli agisobanukirwe, Gaburiyeli atumwa kugira ngo amwungure ubwenge, amusobanurire. Ariko aza mu gihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none umukristo cyangwa umunyabyaha atamba igitambo ryari? Ni mu buryo bwo gusenga. Yesu Kristo ubwo yaratwitambiye. Icyo dusabwa ni ukwemera gukiranuka kwa Kristo kugakora mu mibereho yacu. Noneho agaruka n'ingoga aje kumusobanurira, ariko ngo aza mu gihe cya nimugoroba, igihe cyo gutamba igitambo kigeze, ngo amukoraho. Aramubwira anyigisha ati, Danieli, ubu nzanywe no kungura ubwenge bwawe
ni ukuvuga ngo azanywe no kumusobanurira bya bindi by'iminsi 2,300 no kukungura ubwenge bwawe. Ugitangira kwinginga haje ijambo, kandi nzanywe no kurikubwira kuko ukundwa cyane, nuko iryo jambo uritekereze cyane, umenye n'ibyo weretswe. Mu gice cya 8 twarabisobanuye. Ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera, kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire, no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka. Ibyerekanwe n'ibyahanuwe bifatanyishwe ikimenyetso, ahera cyane hasigwa amavuta. Nuko ubimenye ubyitegereze, yuko uhereye igihe bazategekera kubaka Yerusalemu bayisana kugeza kuri Mesi y'umutware, hazabaho ibyumweru 7, maze bahabeho ibindi byumweru 62, bahubake basubizeho imiharuro n'impavu, ndetse bizakorwa mu bihe biruhije. Ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesi azakurwaho, kandi ntacyo azaba asigaranye, maze abantu b'umutware uzaza bazarimbura umurwa n'ubuturo bwera. Uwo iherezo rye rizaba nk'utembanywe n'umwuzure w'amazi. Intambara n'ibyago bizarinda bigeze imperuka, niko bitegetswe. Uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe. Nikigera hagati, azabuzanya ibitambo n'amaturo. Umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe, uburakari buzasandazwa kuri wo murimbuzi. Ni amateka kandi birumvikana rwose. Ibyumweru 70 tumaze gusoma uburyo Gaburiyeli yasobanuriye Daniyeli, amubwira yuko igihe bazatangira gusana Yerusalemu, icyo gihe ibyumweru 70 bitegekewe ubwoko bwa Isiraheli. Icyumweru cya mbere bizaba ari uguharura ndetse no gusubizaho impavu za Yerusalemu. Ibyumweru 62 noneho ni ukubaka Yerusalemu bakayisana. Noneho icyo gihe ngo bizaba birije ndetse bizaba bigoye. Noneho mu kindi cyumweru ngo hazabaho ngo umuntu uwo nguwo wavutse Mesiya azakurwaho, ariko ngo azasezerana na benshi isezerano nimara icyumweru kimwe. Nikigera hagati, azabuzanya ibitambo no gutura amaturo. Umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira, maze kugeza ku mperuka yategetswe, uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Reka aya magambo tuyige mu buryo uko ari. Batangiye gusana Yerusalemu muri 457 mbere ya Yesu Kristo. Turabisanga muri Ezra igice cya 7, batangira gusana Yerusalemu. Ibyumweru 7 ibyashize bari gusubizaho impavu ndetse n'amarembo. Noneho ni ukuvuga ngo byari gusubizaho imiharuro n'impavu, ndetse ngo bizakorwa mu bihe biruhije. Murabizi basa n'Barati ndetse n'abandi. Noneho ibyo byumweru uko ari 62 nibishira, Mesiya azakurwaho, kandi ntacyo azaba asigaranye. Ni ukuvuga ngo Mesiya yari umukiza, yari Yesu Kristo. Yesu amaze kuvuka, murabizi muri Luka, muri Matayo igice cya mbere no muri Luka igice cya mbere batubwira neza amateka Yesu, ndetse no muri Mariko. Yesu akimara kuvuka, bundi bahise batangira kubara rimwe. Uyu munsi hashize imyaka 2021 Yesu avutse.
noneho muri ibyo byumweru 30 batubwiye ko Mesiya azagira ate, azakurwaho. Ni ukuvuga ngo gukurwaho kwa Mesiya ni uko tuzahabwa agaciro. Yesu Kristo muri 27 n'ubundi mu mateka batubwira yuko Yesu kugera muri 27 imyaka 4,000 yari yaratanzwe, yari irangiye guhera Imana ivuga ngo nzashyirwa ngo hagati yawe n'uyu mugore. Imyaka 4,000 yari ishize. Niyo mpamvu batubwira mu mateka ngo isi yaremwe mu 2004. Ariko abiga amateka cyangwa na Zaburi zigiye gusohoka ubu bagiye batubwira ngo iminsi, ngo imyaka, ngo iyi niyi, ngo habaye iki, ngo indi ngiyi. Ariko Imana yaravugaga bikaba, yategeka bigakomera. Kandi ibyabwiwe iri toro ry'Ilaodikiya ni uko rigomba kumenya yuko Imana ari inkomoko y'ibyo yaremye. Ni umuburo ukomeye cyane. Mesiya aza gukurwaho cyane, yahabwa agaciro. Yesu yamaze imyaka 3 n'igice abwiriza ubutumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo muri cya cyumweru cyagomba azabuzanye mu bitambo n'amaturo. Ariko ahangaha abantu benshi iyo bageze kuri isomo batavuga yuko gutura byavuyeho, ndetse ngo n'ibya 10 byavuyeho. Umurimo ntago warangiye. Yesu yavuze ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa hehe? Mu isi yose. None buzabwirizwa bute? Hagomba kubaho Imana yatoranyije uburyo bwo gutanga amaturo n'icya 10 mu buryo bwo kugira ngo ubutumwa bwayo bukwire isi yose. Yesu yamaze imyaka 3 n'igice abwiriza ubutumwa bwiza. Yesu amaze kubatizwa muri 27. Yesu yatangira umurimo wo gukora ibitangaza ndetse no kubwiriza ubutumwa, yigisha abantu yuko bagomba gukizwa ibyaha. Ndetse mwibuka ko Yohana akibona Yesu avuga ngo nguyu umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Mu byakozwe n'intumwa abigishwa bavuze yuko mu gice cya 4 ku murongo wa 12 bavuze yuko nta rindi zina twagukirizwamo usibye Yesu Kristo. Nshuti rero bavandimwe, Yesu yabwirije ubwo butumwa bw'uko ari we ukuraho ibyaha byose, kandi ibitambo byatambwaga byari bisohoye. Musoma mu kubambwa kwa Yesu muri Matayo mu bice by'inyuma bihera mu gice cya 26 na 7 n'umunani, tubona yuko igihe cyo gutamba cyari gisohoye ku isaha ya 9. Ngo Yesu amaje gutamba, intama yahise icika umutambyi, ngo nuko umwenda wari ukingirije ahera cyane ubutanutsemo kabiri, bivuze ngo umunyabyaha wese yemerewe kwigererayo. Noneho birangiye Yesu amaje kubwiriza imyaka 3 n'igice abambwa ku musaraba muri 31. Abayahudi cyangwa Abisirayeli bigishijwe neza ibya Yesu, amajije gupfa, amaje gutanga Yesu ku musaraba, amaje guhambwa ndetse anazutse. Abayahudi bigishijwe ubutumwa bwiza, barabwigishwa imyaka 3 n'igice. Nimwe ya mbere yarenganyijwe ubutumwa bwiza ni Stefano. Maze Abisirayeli kubwo kwanga kumva, Pawulo avuze ati ubutumwa bubavuyemo bugiye mu banyamahanga. Ni ikintu gikomeye cyane. Muri 34 ubutumwa bwahise buva mu Bisirayeli burangije bujya mu banyamahanga. Abanyarwanda twishime, bo muri Afurika twishime, kubera ko ubutumwa bwavuye mu Bisirayeli natwe butugeraho. Reka dushimire Imana yuko ikiduhaye imbabazi zo kubwakira. Nagira mbabwire muri 34 nyuma yaho nibwo ubutumwa bwatangiye kwihuta. Intumwa zirarenganywa zizira ubwo butumwa bwiza.
ya myaka bya byumweru 70 byarangiye muri 34 ubwo Kristo yari arimo agenda abonekera abigishwa be ndetse anabigisha abibutsa iby'amateka. Ibyumweru 70 rero byagombaga gukurwa mu minsi 2300. Icyumweru kigira iminsi ngahe? 7. Ubwo ni ukuvuga ngo umunsi umwe minsi 7 ijyana n'icyumweru kimwe. Ubwo bivuze ngo nibiba ibyumweru 70 bizangana n'iminsi ngahe? Ni ukuvuga ngo tuhita dufata ibyumweru 70 dukube 7 kugira ngo tubone iminsi dukeneye. Yari iminsi 490. Iyo minsi 490 nituyikura mu minsi 300 turabona iminsi 810. Iyi minsi 810 yari itegekewe abanyamahanga. Iyi minsi ukubara igice cya 14 wa 34 ndetse no muri Ezekiyeli igice cya tubona yuko umunsi umwe ungana n'umwaka. Nujya kwiga Ikigiriki ndetse n'Igiheburayo uzabona ngo Zemani, uzabibona neza uburyo umunsi ungana n'umwaka. Isi yari ihawe uburyo igomba gukizwamo ibyaha. Minsi 1810 ya minsi 2300 yarangiye mu mwaka w'1844. Yaba ari Umwisiraheli yari yarahawe amahirwe yo gukira, yaba ari umunyamahanga yari yarahawe amahirwe yo gukira, bose bari barahawe amahirwe yo kumenya Imana. Niyo mpamvu hagombaga gukurikiraho igihe cyo guca urubanza. Niyo mpamvu hagombaga gukurikiraho igihe cya 7 cy'itorero. Iki gihe cya 7 ni igihe gikomeye cyane. Mana yisi ivuga ngo hagomba kubwirizwa ubutumwa bwa marayika 3. Ubwo butumwa nta bundi mwubahe Imana muhimbaze kubwo cyo gucira abantu urubanza yisohoye. Bwa kabiri iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye. Babuloni ni urudubi rw'inyigisho z'ibinyoma. Bwa gatatu umuntu naramyanyamaswa n'igishushanyo cyayo. Iyo miburo irahabwa umunyamahanga ndetse n'Umwisiraheli kugira ngo twese tubashe gukizwa urubanza. Najya mbabwire ko Imana ari urukundo, kandi urukundo rwayo rugaragarira mu buryo duhitamo. Ntawe ugira mu burenganzira bwo guhitamo, ahubwo wihitiramo icyo ushatse ukagikora. Reka Imana y'amahoro ikweze rwose, kandi utanga umubiri wawe ubitambo cyera gishimwa nayo. Kandi ubwo agiye kugaruka mu Byahishuwe igice cya 21 ku murongo wa 4 wari amagambo avuga ngo iby'ijuru n'isi nshya izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Iyi si tugerageza, iyi si irimo ibyorezo, iyi si irimo urupfu, iyi si irimo guhangayika gukomeye. Yesu ari hafi kugaruka, kandi nizera ntashidikanya ko azaduhanagura amarira yose ku maso. Kurira cyangwa gutaka cyangwa kuboroga ntibizabaho ukundi. Ku murongo wa 5
iyicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya, kandi iti andika kuko ayo magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri, kandi iti birarangiye n'injye Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Ndagusaba nanjye nisabira uyu munsi, wongere ubuka yuko Imana ariyo tangira ikaba n'iherezo, kandi ikaba yaraguhaye amahirwe yose. Ndagusaba kugira ngo amahirwe uyu munsi usigaranye uyahitemo neza, kandi nuhitamo, icyo uhitamo ni iki? Mu Gutegeka kwa kabiri mu gice cya 30 ku murongo wa 15 na 16 niho hari amagambo avuga ngo dore ngushyize inzira ebyiri imbere, ubugingo n'urupfu, ariko ndakugira inama kugira ngo uhitemo ubugingo hanyuma ubone ukubaho. Uko niko Imana ivuga muri kuri kudusaba uyu munsi. Uyu munsi reka uhitemo ubugingo, maze ibyo amaso yacu atabonye n'ibyo ugutwi kutumvishe ndetse n'ibitarigeze binyura mu bwonko bwacu, ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda. Reka imbabazi n'ubuntu yagiriye buri umwe wese abashe kuzikoresha neza. Nibyo nagusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amen. Data wa twese uri mu ijuru, tumaje gusobanukirwa neza n'uburyo wahaye buri umwe amahirwe yo kwihana. Turagusaba kugira ngo muri iyi minsi uduhe guhindukira kandi uduhe kukwizera, tubere byose kuko uri byose. Ni mu izina rya Yesu, amen.